Ufite ikibazo Ikibazo Anita bwoko nawe ki? nawe yabigize. Mfite ikibazo. Urumva, umugabo afite urubanza kandi rukomeye cyane, ku buryo tutarebye neza ashobora no gufungwa. Ariko noneho umucamanza dufite umwavoka, dufite déjà abavoka babiri batubwiye yuko urubanza rwose azarutsinda, ariko byose ni amafaranga. Mwese ikibazo mufite ni icy'amafaranga? Nari mfite ikibazo cy'amafaranga nibura nka miliyoni nka 13, sinzi nimba byashoboka. Ayo niyo yabateye ikibazo cyane? Cyane rwose, yaduteye ikibazo, kuko urumva eshanu twari dufite Ni nayo mpamvu twarazitanze. Anita bamwohereje Reka nyine. mbabwire rero, reka mbabwize ukuri, sibyo? Yego. Ikintu icyo ari cyo cyose mwansaba, njyewe ubwanjye ale cyampanita nagikora. Yo, ni ukuri. Pe, Ayo ndagushimiye mafaranga pe. si menshi kuri Ndagushimiye pe, njyewe, ndagushimiye, sibyo? ni ukuri kw'Imana, eh. Icyo nsabwa ndagikora, ariko namwe icyo musabwa. Njyewe reka nkubwire rero, umwana si njyewe wamwibyariye, si we fura yanjye. Nta wundi muhungu namuhereza ngo mvuge ngo anyambitse urugo cyangwa anyambitse cya kindi hirya bambara. Ni igiki, Fabi, kiriya kintu? Umwana ni uwawe, ngenda muguhaye. Bakunzi bose aho muherereye hose, muri kubona ko ibintu bitoroshye, muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Nimba ari koko ukunda inzira y'umusaraba by'ukuri, nimba ari koko wifuza kuba uzasoza ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi ukaba uyikunda kuko by'ukuri atari ukubeshya, atari ukutubeshya, jya muri comment ukubitemo ama emoji y'umutima, utwereke yuko nawe ukunda ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi nawe witeguye kuzayisoza, kuko muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha, kandi muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Ahangaha hari akaririmbo k'Inzira y'Umusaraba. Nimba nawe ukunda Inzira y'Umusaraba koko by'ukuri, ntugende utumvishe ino indirimbo, kuko ni indirimbo nziza cyane, ni indirimbo Big Family TV yabateguriye kugira ngo mubashe kuba mwayumva nk'abakunzi b'Inzira y'Umusaraba, kuko ni indirimbo ifite ubutumwa bwinshi, kandi ni indirimbo nziza cyane bagiye kujya bakoresha muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nimba nawe koko ukunda Iribagiza, nimba nawe koko ukunda Iribagiza cyane, kandi nimba nawe wifuza yuko Rugemwa ibyo byarangira, nimba nawe wifuza yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza, ntugende utumvishe ino ndirimbo, kuko ni indirimbo irimo ubutumwa bukomeye cyane. Indirimbo ntabwo turari indirimbo nakwifuriza kumva cyane, kuko ni indirimbo nziza cyane. Dore ko muri kubona ko ahangaha ibintu byakomeje kuba byaryoha, kandi muri kubona ko ibintu byakomeje kuba byahindura isura. Ese mbere yuko mbumvisha ako karimbo, mbere yuko nshyiramo iyo ndirimbo, uri kubona Emira azatsindira uno mukobwa Anita? Uri kubona Emile ndetse na Anita bazabana, cyangwa Anita namara kumenya ukuri kose, Anita namara kumenya yuko Emile ari we wagiriye nabi mama wa Emile, ari we wakubise mama akamuvuna akaguru, azahita amwanga? Nimba nawe kuko wumva yuko bazakomezanya, jya muri comment wandikemo amen amen, wandikemo amen amen, utwereke yuko nawe wizeye yuko Imana izaguma kubashyigikira kandi ibintu bikagenda neza cyane, kuko muri kubona ko ahangaha ibintu bitoroshye habe na gato, kandi muri kubona ko ahangaha bita Emile akomeje kuba yatangaza abantu benshi cyane, kandi muri kubona ko ahangaha bita Emile yakunze uno mukobwa wa Nyirantambara cyane. Ese noneho Emile namara kumenya yuko uno mukobwa ari uwa Nyirantambara, bazakomeza bakundane cyangwa bazahita bashwana? Nyine ndabizi ko ufite amatsiko menshi, kandi ndabizi ko nawe bitegereje, ndabizi ko nawe ari byo bintu ushaka kuba wareba, kandi ushaka kuba wareba Rugemwa ajyanwa muri gereza, kandi ushaka kuba wareba Rugemwa ahanirwa ibyaha byose yakoze. Gusa mugiye kuba mwabona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha cyane, yuko navuga yuko iyi filime yacu igiye kuba yagira ku musozi, kuko mama Ibagiza yamajije kuba yakwibuka buri kimwe cyose. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Akaririmbo ngaka ndakagutuye, nimba nawe ukunda Inzira y'Umusaraba kuko by'ukuri. Kuva ku munsi navutse, warandamye mu maboko yawe, urarira mu ibanga ngo mbone ibyiza, unyigisha gusenga, ukama inzozi nziza. Imvura yagwaga, izuba ryava, warandagije nkinya, numva mfite iwacu aho uri mama. Urukundo rwawe ni uruw'iteka. Mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye. Imana ikongerera imyaka myinshi, kuko warampaye byose ntakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, usiga no mu mwijima w'ijoro. Wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda. Urumuri ruba mu mwijima, wambereye inkingi y'ubuzima. Nkumva mfite ibyiringiro, kuko wowe mama uri umugisha wanjye. Mama wanjye, mama wanjye, umutima wanjye, umutima wanjye, ibyishimo byanjye. Imana ikongerera imyaka myinshi, kuko warampaye byose ntakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure. Ntusiga no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda, kuri urumuri ruba mu mwijima, wambereye inkingi y'ubuzima. Numva mfite ibyiringiro kuko wowe mama uri umugisha wanjye. Mama wanjye, uri umutima wanjye, uri ibyishimo byanjye, byanjye. Ikonyerera imyaka myinshi kuko waramaye byose nakwibura. Kuva ku munsi navutse, warandamye mu maboko yawe, urarira mu ibanga ngo mbone ibyiza, unyigisha gusenga ukampa inzozi nziza. Imvura yagwaga, izuba ryava, warandagisha injinya, numva mfite ikwacu aho uri mama, urukundo rwawe ni uruteka. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, kuko warampaye byose nakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, usiga no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda, kuri umuriro wa mu mwijima, wambereye inkingi y'ubuzima, numva mfite ibyiringiro ko wowe mama uri umugisha wanjye. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura. Mu bihe bikomeye wampaye ihumure, usiga no mu mwijima w'ijoro, wambereye inshuti, umujyanama, unyereka inzira yo gukunda, kuri umuriro wa mu mwijima, wambereye inkingi y'ubuzima, numva mfite ibyiringiro kuko wowe mama uri umugisha wanjye. Oh mama wanjye, uri umutima wanjye, impamvu y'ibyishimo byanjye, Imana ikongerera imyaka myinshi, ko wararamaye byose nakwihebura.